yuko first ready aho mvuye naho ni mu Rwanda muri gereza naho ni mu Rwanda ariko ibyo nsize yo nibiri hano biratandukanye cyane Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV aho muri hose turabasuje kandi tubifurije amahoro y'Imana. Kuri wa gatandatu tariki ya 16 Ukwakira 2021 Madamu Jeannette Kagame yifatanyije n'abanyamuryango ba Unity Club Intwara Rumuri hanatumiwemo Dr. Bumwemi Pierre Damien wabayeho Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda umaze iminsi mike afunguwe yanasangije abari bitabiriye ibi biganiro ibyo yumviye muri gereza ari byo tujye kugarukaho muri iyi nkuru ndetse hari harimo n'abarinzi b'ibihango n'urubyiruko mu ihuriro ngaruka mwaka rya 14 rifite insanganyamatsiko igira iti ndi umunyarwanda igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu yuko first ready aho mvuye naho ni mu Rwanda muri gereza naho ni mu Rwanda ariko ibyo nsize yo nibiri hano biratandukanye cyane ngira ngo nabyo bikwiye kwitabwaho inzira tumaje kugeraho hano hanze ndavuga hanze y'amagereza amagereza afite abaturage bageze ku 100,000 ibyo 100,000 buri wese afite abantu bamuri inyuma reka dufate ko nibura 10 ni urugero rw'abantu bakifashe 10 ufashe 100,000 buri wese ukamugerekaho abantu 10 bageze kuri miliyoni ni mibare yanjye bageze kuri miliyoni niko first lady ahari ibibazo bimaze iminsi bigaragara ingengabitekerezo mu magereza icya mbere ni ukureba neza mu matorero amatorero yo muri gereza ushobora gusanga na hano hanze matorero hamaze iminsi hagaragara ingengabitekerezo mu matorero aho kwigisha ijambo ry'Imana ugasanga uwigisha ijambo ry'Imana azanyemo n'ingengabitekerezo ndavuga ya jenoside icyo ni cyiciro kimwe kiri mu magereza ikindi cyiciro cya kabiri mu magereza ni ababyeyi usanga bafite ingengabitekerezo ngo ariko amashuri yacu twamara kuyarangiza ngo bakatuzana muri gereza kuyarangiza muri gereza iyo ngengabitekerezo ibyo birahari iyo ni kategori ya gatatu uwo mwana nawe navuye mvuye muri dushe nabaje umwana umfasha ndabagarisha ibintu numvise nawe wabyumvise ati nabyumvise uwo mwana uramuzi ati ndamuzi ninde aramumbwira ndetse ni umwana yari umwana w'umusirikare raporo barayi turayitanga inzego zishinzwe umutekano ziraza ziramufuza kumubaza ziramwigisha kugira ngo zimwigishe iyo ni kategori ya gatatu kategori ya kane ubu iri muri gereza n'abarokoze jenoside noneho utagomba utakekaga ko batekerezaho ingengabitekerezo ya jenoside abacitse ku icumi mumaze iminsi mwumva akagenda akavuga neza nk'iby'interahamwe zivuga ugasanga arapfobya nawe jenoside yakorewe abatutsi iyo nayo ni kategori ihari kategori indi kategori hari ni abantu basigaye noneho bafite ingengabitekerezo ijyanye n'ubuhanuzi n'abafungi icyaha cya jenoside bafite ibintu by'ubuhanuzi nyakubahwa first lady icyo ushaka kuvuga ni ikihe icyo ushaka kuvuga
imbaraga turimo dushyira mu urwara n'igihugu kimwe ariko imbaraga turimo dushyira hano hanze kwe tubyishyira no muri mu magereza no mu magereza kugira ngo abantu bagendere ku mujumu naho nidukomeza gushyira imbaraga hanze ubushakashatsi ibyo nashaka kuvuga nibwira ko ntabwo bigeze bagera mu magereza bafite ahantu biri imise baragenda bagarukira ariko reality ihari yindi ni iyo nyakwa facility mbabwiye ku buryo turi intwara rumuri muzi ko twagiye tujya mu turere hose tukigisha twari tumaze gushyiraho ikintu kijyanye no kwigisha uburere mboneragihugu mvuye umaze kubakorera igitabo cy'uburere mboneragihugu cy'amapaji hafi 400 tukore dukwenye ko facility gushyiraho izo mbaraga no hanze hano ariko no muri gereza naho hagashirwamo imbaraga kugira ngo tugendere ku mujumu murakoze ndabashimiye murakoze mukomeze kudushyikira mukandi like na subscribe ku batarabikora imana ibahe umugisha turabakunda cyane.